reka rero mbaramutse mwese mukomeje gukurikira impinga tv ni ko mukomeje kugira ibihe byiza aho muherereye mu mpanre zitandukanye z'isi bizere ko benshi mwamaze gukora sabusikurayibe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bitandukanye kuri uyu munsi turi kumwe n'umwigisha w'ijambo agiye kudusangiza ikimanamo ashyize ku mutima kandi tuyizeye neza ko turi buze guhabwa umugisha n'ijambo reka rero mwakire ni umuvugabutumwa bimazemo igihe abikoze igihe kandi afite gutangaza ukuri ku ijambo ry'imana turabakwakire mukoze uyu mwana yamara koze nitwa porofete everest wiringiyimana abantu benshi bazi ku izina rya morodekaye hanyuma rifuza ko twaganira ijambo ryimana kandi ndizera ko abari buri tegamatwi riri buze kubafasha mu buzima bwabo cyangwa se no mu mwuka wabo mu bice byose umwuka ndetse n'ubugingo ndetse n'umubiri ndizera ko ijambo ryimana rero ikintu gikomeye ku buzima bwawe hanyuma nyeka tuganire rero ku uyu munsi nifuje ko tuganira ku ku bijyanye n'agakiza agakiza niko niyo topiki yacu uyu munsi turi buganireho agakiza ni iki gakiza kaboneka gute katanzwe gute kakirwa gute abantu benshi uhura na bo bakakubwira ko bakijijwe bakiriye agakiza ariko mbere y'uko nza no gusoma ijambo ry'imana ndabanza kwerekana yuko agakiza cyangwa se icyo twita gukizwa iryo jambo rirumvikana ko ari igikorwa umuntu atikorera ahubwo agikorerwa n'undi muntu umurusha imbaraga ikindi ni uko ukizwa birumvikana ko aba yananiwe kwikiza agakenera rero umukiza iyo umuntu yarakizwa ntabwo akizwa uko ashaka kuko aba atari we wikiza ahubwo ugukiza ugukiza we ugukiza mu buryo yashyizeho akizamo abantu nk'uko tubizi rero abantu benshi babizi ko abantu bagomba gukizwa kugira ngo bazajye mu ijuru abantu bagire ibyiringiro bakiri hano ku isi ariko bizatume babana n'umwami wacu Yesu kirisito ndabasaba rero ko mwatega amatwi ijambo ry'imana rero tujye kureba ngo mbese gakiza niki kabonetse gate ese ninde ukwiriye kugakira turi busome rero ijambo ry'imana dusanga muri ruka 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 turasoma igice cyaho cya mbere umurongo wa mirongo irindwi na karindwi turareba muri ruka igice cyaho cya mbere umurongo wa mirongo irindwi na karindwi hariho amagambo meza cyane niringira ko buri muntu wese uri uriyumve arumva bitandukanye abantu benshi bazi ko gukizwa ari uburyo umuntu yariye umusambanyi umujura munyarugomo n'ibindi bitandukanye hanyuma akaza kureka ibyo bintu yakoraga akajya mu idini runaka abandi bazi ko ari uguhindura ingeso mbi ugatangira gukora ingeso nziza hari n'abatekereza ko ari kuva mu idini runaka yenda nk'urugero umuntu akaba yumva yava mu idini rya katolike akajya muri mu ba cyangwa se mu isilamu akajya ahandi ariko reka turebe bibiriya icyo ivuga ese gukizwa koko nukureka ibyaha bibaye koko ari ukureka ibyaha byaba bivuze yuko nta muntu n'umwe wigeze akizwa kubera ko abantu benshi n'abakijijwe hari ibyaha tu byanze bikunze bakora nubwo batakora nk'ibyo bakoraga mbere y'uko bakizwa ariko hari ibindi bakorana nacyo gituma abantu benshi bakomeza gushaka kubaho basaba imana imbabazi nta kindi kibitera ni uko baba bagifite ibyaha bimwe na bimwe kandi banakoraga mbere batarakizwa cyangwa se n'ibindi byaduka nyuma muri kamere muntu reka dusome rero aruka igice cya mbere umurongo wa mirongo irindwi na karindwi aruka igice cya mbere umurongo wa mirongo irindwi na karindwi aravuga ngo no kumenyesha abantu be ibyagakiza ko ari ukubabarirwa ibyaha byabo umurongo wa mirongo irindwi n'umunani kubw'umutima w'imbabazi w'imana yacu niwo uzatuma umuseke udutambikira uvuye mu ijoro urabona ko hano bari kutwereka yuko uyu ni umugabo witwa zakariya se wa yohana zakariya yari umutambyi murabyibuka agenderwa n'amarayika hanyuma umuhungu we yohana wavutse mu busaza aza kuba avutse rero uwo munsi yavutse bamwita izina ise nyina mwita yohana iryo zina risobanura uwagiriwe ubuntu hanyuma mu muryango w'abatambyi ntabwo ayo mazina akundaga kuba arimo byatewe nuko igihe cy'ubuntu cyari gitangiye hanyuma yoha zakariya yari yabwiwe n'umwuka w'imana ko agomba kwita yohana za yohana nyine noneho rero atangira rero kuzura umwuka we icyo gihe uwo mwana yavukaga avuga ibintu byinshi nk'iyo usomye umurongo wa mirongo irindwi na rimwe uravuga ngo kudukiza abanzi n'amaboko y'abatwanga bose kugirira baso ko no kwibuka isezerano ryera ryayo ryera indahiro yarahiriye ba sogokuruza kuza aburahamu ko nitumara mirongo irindwi na kane ko nitumara gukizwa amaboko y'abanzi bacu tuzayisenga tudatinya turabera dukiranduka imbere yayo iminsi yacu yose urumva ko uyu mugabo yerekanye ko hari igihe kigiye kuza aho abantu bazakizwa amaboko y'abanzi babo hanyuma bagasenga imana badatinya ari abera ari abakiranutsi iminsi yabo yose birumvikana ko akomeza rero hano yari ari mu mwuka w'ubuhanuzi agera ku mwana yohana murongo wa mirongo irindwi na gatandatu aravuga ngo kandi nawe mwana uzitwa umuhanuzi wisumba byose uzabanziriza umwami ngo utunganye izi raze uzamenyeshe abantu ibyaga kiza ko ari ukubabarirwa ibyaha byabo yohana yaraje aje za Yesu yese tubisoma muri Yesaya ariko papasi ya yohana ko ari ukugira ngo amenyeshe abantu ibyaga kiza ako gaciza kagiye kuza ko ari ukubabarirwa ibyaha byaga kiza byari byarahanuwe ko muri iyi siyaha turabibona ahantu hatandukanye ko imana yateguye ko abantu bazakizwa ese kubera iki abantu bagombaga gukizwa ni uko bari barananiwe gukora ubushake bw'imana ese kunanirwa gukora ubushake bw'imana wambaze uti gukora ubushake bw'imana ni gute isezerano rya kera uburyo abantu basohozagamo ubushake bw'imana kwa kubaha ariya mategeko icumi yatanzwe na mose ku musozi sinayi nandi magana atandatu na cumi n'atatu ariko iyo urebye neza abantu bose guhera kuri mose wayazanye ntabwo bigeze bashobora kubaha cyangwa se kubahiriza amategeko ari nacyo cyatumye imana igambirira gutanga irindi sezerano kuko ririya sezerano rya mbere ry'amategeko ntabwo ryigeze ribasha kugeza umuntu mu busabane n'imana ntabwo byigeze bishoboka ko umuntu yahura n'imana binyuze mu mategeko byarananiranye kubera iki byananiranye ni uko kamere y'umuntu bwayo ntabwo ari yarishoboye kubahiriza iby'amategeko asaba uwo muntu nyine amategeko nta yera ndetse n'itegeko ryose ni nirgera niko umubare w'amahato ubwira ariko ntabwo umuntu we wa kamere yashobora kubahiriza iby'amategeko ya mose yasabaga ari nacyo gituma tubona muri iyo hantu igice cya mbere umurongo wa cumi na karindwi baravuga ngo kuko amategeko yatanzwe na mose ariko ubuntu ni ukuri ibyo byazanywe na yesu kirisito urumva ko hari abantu babiri hano bari kutwereka mose wazanye amategeko na kirisito wazanye ubuntu n’ukuri ukuri hari abantu batekereza ngo mbese mose yesu yaba yaraje gukuraho amategeko ntabwo yesu yaje gukuraho amategeko ahubwo yaje gusohoza ibyo amategeko yasabaga abanyabyaha yaje gusohoza ibyo amategeko yasabaga abanyabyaha noneho rero imana agombaga gutanga agakiza Imana rero binyuze muri zakariya mu mwuka w'ubuhanuzi avuga yuko yohana aje kumenyesha abantu iby'agakiza ko ari ukubabarirwa ibyaha byabo. urumva ko noneho agakiza amategeko mose yasabaga abantu kudakora ibyaha cyangwa se no kureka ibyo bakora ariko noneho ntabwo uyu munsi amategeko ya Mose ari gusaba abantu kureka ibyaha kuko ayo amategeko yasohojwe na kirisito iyo dusomye mu baroma igice cyaho dusomye mu barohoma igice cya cumi umurongo w'akana avuga ngo kuko kirisito ari wo amategeko asohoraho kandi akaba ari we uhesha umwizera wese gukiranuka ni nayo mpamvu iyo urebye neza ntabwo amategeko ya mose yari gushobora gusohoza umuntu ku bukiranutsi bushakwa n'imana kubera iki umuntu ni uwa kamere ntabwo ashobora kureka ibyaha bisumye itangiriro igice cyaho cya gatandatu umurongo wa gatanu havuga yuko gutekereza kw'imitima y'abantu ari kubi uhereye mu bwana bwabo ndetse n'ingeso zabo ari bibi iteka ryose ntabwo rero umuntu yashobora kureka imiterere ye mibi umuntu ni mubi cyane ku buryo adashobora kureka ibyaha nk'uko imana ibishaka cyangwa umuntu ashobora kugabanya akagabanya ibintu bibi runaka ariko rimwe na rimwe yisanga yakoze ikibi iyo urebye pahuri byo tubwira mu baroma uhita ubona ko umuntu atashobora kureka icyaha nk'uko bikwiye igice cya karindwi uhereye nko ku murongo waho wa cumi na kane ariko umurongo wa cumi n'umunani ubivuga neza aravuga ngo nzi yuko muri nge ibyo ni ukuvuga muri kamere yanjye nta cyiza cyimbamo kuko icyiza ashaka atari cyo nkora ahubwo ikibi ntanga nicyo nkora aravuga ngo none ngenze nteko uyu mubiri uzantera kubona ishyano aravuga ngo ariko imana ishimwe ko izajya inyiza ku bwa kirisito so amategeko reba iyo ubirebye neza ya monse ariya icumi n'andi magana atandatu n'atatu akaba magana atandatu na cumi n'atatu ntabwo byari gukunda ko umwana w'umuntu uvuka muri adamu ashobora kubahiriza amategeko yera yaturutse ku manan ntabwo byari gukunda nta nubwo byari gushoboka rero imana yagennye ko idukiza noneho bitanyuze mu mategeko itwemera nk'abakiranutsi bitanyuze mu mategeko akorera niko ugakiza ni umugambi w'imana uhereye kera kose abantu bishe amategeko imana ishyiraho uburyo bwo gukiza abishya amategeko ari byo bitambo tubona mu isezerano rya kera kiramubare cumi na gatandatu ariko kandi ibyo bitambo nabyo ntabwo byashoboye gutunganya umuntu ku mwuzuro imana yifuzaga ko atunganaho niyo mpamvu tugiye gusoma hano mu mu mubaheburari igice cya cumi abaheburayo igice cya cumi turi busome umurongo waho abaheburayo igice cya cumi turi busome umurongo waho wa wa mbere haravuga ngo ubwo amategeko ari igicucu cy'ibyiza